iko kenisha. I'm going to rehearse this. Hakusha. Uva rugero. Warugiye umva ruko umuntu aremeje. Uko byatangiye. Things say they white. What? Put you on the beat. This man, you want to please others and displease others. Iko kenisha. I'm going to rehearse this. Hakusha. Uva rugero. Warugiye. Wirukankaga ujya he? Umva se. Wirukankaga ujya. Narindi gukora gasiporo. Wari gukora? Narindi gukora gasiporo. Amafaranga yanjye. Amaki? Amafaranga yanjye. Hari amafaranga nkurimo. Bya bihumbi 5 nakugurije. Amafaranga se amafaranga. Nta amafaranga yanjye. Nzi ko wangurije. None ngo nguha amafaranga yawe. Akusha, ngiye ugeze umbona hejuru ya nyoko. Jesus. Gukeka kuko ndi sona abana narayaguhaye. Sinigeze mukubonaho. Wanama nigiye kuba nanayagwa nese ko ngabanye ubugorgesha nta byigi. Ngiye umazemo imyaka 3. Amafaranga ibihumbi 5. Amafaranga aravuna petit. Amafaranga ibihumbi 5 nibyo warenda umfatira hano gutyo koko. Amafaranga ibihumbi 5 ni makeya. Ntabwo ari makeya ariko nyine nawe ntabwo wamfatirana. Erega ndabizi buramwe bwe mwumva ari uko umuntu aremeje. Igiki umva rero Ugize ngwi. amafaranga yanjye ntabwo uratekereza uburyo uri buyampemo. Ariko ndumva mfite igitekerezo cy'ukuntu ugiye kwinjira mu nzu ka amafaranga yanjye. ukuntu waba itashye nkazaya gushakira. Ngomba kuko amafaranga yanjye ntabwo wabona igitekerezo cy'ukuntu uri buyame. Ndumva ntacyo rwose. Urumva ntacyo? Ndumva ntacyo. Akuzi n'ibindi. Ngifite igitekerezo. Ikindi cyo kuba wagenda ukaba ugiye ngiye nkazayakorera cyangwa. Ukuntu ngiye kwishyura amafaranga yanjye. Ute? Ugize ngwi. Ote. Jesus. Hano ngaha haravamo makeya. None se Nesi. Ni muzira atajya.